Ahantu twabaga baradusenyeye. Bamaze kudusenyera nyine, duhita tujya muri crise y'ubukene. Impamvu narekeye kwiga, nakoze icya leta ndatsinda. Maze gutsinda nyine mbura ubushobozi. Umurenge bamaye n'igipapuro nkijyanye, aho nakijyanye baracyanga, mpita mbivamo gutyo. Nitwa Muhayimana Sonia, nkaba ntuye mu mudugudu w'Ubumwe, akagari ka Kicukiro. Nkaba ntuye mu mudugudu w'Ubumwe, akagari ka Kicukiro, umurenge wa Kicukiro. Nkaba nyine ndi indangamirwa. Iyi santere, aka gasantere bakita ngo iki? Mu Gashyekero. Mu Gashyekero. Eh. Batubwiye ko akazi kawe ari akahe? Akazi kanjye nyine ni ukuba indangamirwa, nta kandi kazi ngira. Indangamirwa zikora iki? Ni uburaya. Ukora uburaya? Mm. Muri make tubwire, ako kazi ukora ubona kagufitiye akamaro cyangwa? Kuri njye nyine kamfitiye akamaro, kuko ndarya, nkishyura inzu, nkarera na barumuna banjye. Barumuna bawe? Yego. Batubwiye ko ufite imyaka ingahe? Njyewe se mfite 17. 17? Mm. Ko tubona ukiri mutoya, utakomeje kwiga? Impamvu narekeye kwiga, nakoze icya leta ndatsinda. Maze gutsinda nyine mbura ubushobozi. Umurenge bamaye n'igipapuro nkijyanye, aho nakijyanye baracyanga, mpita mbivamo gutyo. Nta babyeyi ufite? Ndabafite. Ntabwo babonye ubushobozi bwo kwishyurira? Ntabwo bafite, nta mbaraga bafite, barashaje. Urashaje? Bafite ikibazo nyine, ntabwo ari ngombwa kukivugira hano. Ndakivuga si ngombwa. Mm. None se ukiri mutoya? Eh? None abona ukiri mutoya. Mm. Ubu imyaka 17. Urateganya kuzabona akazi cyangwa uzashaka umugabo? Akazi se, akazi ukabonye wagakora, akazi ukabonye wagakora. None se ibijyanye n'icyorezo cya sida waripimishije usanga uhagaze gute? N'uyu munsi bampimye mama n'1000, nasanze mpagaze neza. None se ubu nta cyemezo ufashe cyo kuba wabireka? Mbireka se nkabeshwaho n'iki? Aho bagupimiye, ubu ugiye gufata izihe ngamba? Ingamba ni izo gukoresha agakingirizo nyine nk'uko byari bisanzwe. Igihugu aho nta kibazo? Nta kintu bankanga. Usanzwe mbega umeze nk'umusirikare uri ku rugamba? Eh, kwitwaza intwaro. Niko uba umeze. Akazi kawe se uhuriramo n'izihe ngorane? Ingorane muhuriramo nazo, igihe batakwishyura, ugasanga umugabo aranganje, muraryamanye, mwamara kuryamana ntakwishyure. Umva nyine nizo ngorane duhura nazo. Iyo zihuye nazo se, ubuyobozi burakumva ikibazo cyawe iyo ugiye kuziregera? Ubuyobozi se, umuntu waba wamusanze iwe ukajya kumurega uteka akubwira ati sohoka utahe, nta n'itike aguhaye. Niko bimeze. Wagiye se wowe bagusanga iwawe? Iwanjye uze bansanga mu rugo, ntabwo byakunda. Urumva rero mu gihe wagiye Mm? Mbega muri make ubuyobozi nta kintu bukugomba? Nta kintu bumariye, kuko ikintu cyanabiteye cyane, ahantu twabaga baradusenyeye. Bamaze kudusenyera nyine, duhita tujya muri crise y'ubukene pe. Mu rugo twari twifashije nyine bafite ariko n'ikibazo, tutaburanye n'amafaranga yo kwishyura inzu. Babasenyeye? Ahantu bita mu Gashiha. Muga? Mu Gashiha. Mugashihe ni? Hari Akagina mu murenge wa Kicukiro. Niho badusenyeye. Mwari mutuye mu gishanga? Baratubwira ngo hari ahantu ngo nta miturire ihari, baradusenyera 30,000, baratubwira ngo nta itike, ngo tujyane ibintu byacu. Rero nyuma yaho ntibagiye kubakurikirana? Oya, ntabwo badukurikirana. N'iyo ubabwiye ikibazo nta kintu bagufasha rwose, nta kintu bagufasha. Ureba nk'umugiraneza ugusubiza mu ishuri, ntiwarisubiramo? Narisubiramo, kuko n'ubundi najyanyeyo igipapuro, banga ko niga. Baravuga ngo ngo ubuse ngo warya ibiryo by'ubuntu nyine, barabyanga nyine, ndivamo gutyo. Wowe wabarikiye mu wa kangahe? Ni mu wa gatandatu nyine, nari ngiye kujya mu wa mbere uyu mwaka. Mpita mbireka nyine, urumva ko nari nagize n'amahirwe yo gutsinda. Ese ubwo ko wari wagize amahirwe yo gutsinda? Eh. Ukorera ahangahe se ubundi muri biriya bintu? Biriya bintu se, abantu bose ntabwo banganya ubushobozi. Hari igihe ukorera hari uguha 200, 1000, 500, 500 aba ari umukire. Ukaba ari umukire? Eh. Ngiye kwiga. Ese amaherezo y'aka kazi wumva uzakavamo cyangwa uzagahindura ugashaka umugabo? Mbonye byaterwa, mbonye nk'akazi ntabwo nakomeza kugakora nyine. Urumva ko wajya mu kazi ubonye nk'akazi, ukora nk'akazi keza, wabireka. Nawe wumva wifuza iki? Ikintu nifuza ni uko bamfasha nk'ubuyobozi bwadukuye hariya mu manegeka, badufasha bakaduha inzu, bakatumenyera n'amashuri. Abagusenyeye se urabazi? Ndabazi. Abagusenyeye urabazi ngo ubabwire? Ndabazi. Batubwire. Harimo Aimable Sociale w'umurenge wa Kicukiro, n'umuntu uza na gitifu w'umurenge n'uhagarariye akagari kacu yitwa Nshogoza Emmanuel. Nshogoza Emmanuel. Ni we uhagarariye akagari kacu. Aguteza ibibazo bituma Ibibazo. utari uteganya gukora. Noneho muha ubutumwa tumugezeho. Ubutumwa nyine njye nabagezaho ubuyobozi bw'akarere n'ubw'umurenge, nuko badushakira aho kuba, bakatwishyura amashuri tukiga. Nta bundi butumwa njye namugezaho, ni icyo kibazo twari dufite. None se buriya wakuyemo utavuga ko bagomba ku Oya, ahubwo hari hashize nk'imyaka 12 batubwira ko bazaduha inzu, nyine babikoreza amabati, barabafotora, babahaye n'ibibanza na nimero zabyo. Bamaze kubibaha nyine biragenda birahera, baraza baratubwira ngo bazihaye ngo impunzi zivuye Tanzania, birashira. Mu mudugudu bakuramo abantu batanu, babajyana ahantu bita i Karembure, aba ari bo bubakira. Hashize igihe nyine baraza muri biriya bihe byo gusenya, baravuga ngo ngaha tuzasenya ngo ku cyumweru, hari ku wa mbere. Noneho tugira ngo turavuga ati wenda bazaza, wenda baduhe n'amafaranga. Bamaze kuza baravuga ngo uyu munsi turabasenya, nyine babigira imikino. Saa 8 nibwo batangiye gusenya, byavuga ngo ibintu mubisohore hanze. Namaze icyumweru hanze, turyama hanze nyine, twarabuze ubushobozi bwo gukodesha inzu. Baraza baratubwira ngo turabaha 30,000 mugende, kandi nta hantu pe twari dufite ho kwerekeza, nta mu cyaro, papa n'imfubyi, nta se nta na nyina, nta hantu twari dufite ho kwerekeza. Tugarutse kuri ako kazi mukora, mu by'ukuri abantu bagenzi bawe mukora akazi urabagiriye inama? Inama si ubu nabagira ni iyi, ni uko babonye akazi yenda bakareka. Nta yindi nama njye mfite nabagira. Niyo nama nabagira, kuko babonye akazi bakora bakabona hari n'abo duhuje nk'ibibazo, abana batiga, batagifite ubushobozi bwo kwiga. Inama njye nabagira, yenda n'uwo murenge muba mutubwira ngo twagenda ukadufasha, ukaduha icyo cyemezo. Ubu ndagifite mu rugo bampaye, bagiteraho na kashe pe y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge, yijyanye ku ishuri. Nyine gitifu w'umurenge niwe wagiteyeho kashe wa Kicukiro. Ntabwo nzi izina rye, ni umudamu, izina rye niryo ntazi. Bagiteraho nyine nkijyanye aho nigaga, ntabwo nakijyanye muri internat, nakijyanye nyine na yino, baracyanga nyine, baratubwira ngo hoya, ngo ntabwo iki ngiki ngo twacyemera, ngo ubuse ngo bazajya bakwishyura ibiryo, ngo bazajya babishyura baze babivuge ngo ni inifomu. Birangira nyine babyanze, mpita mva mu ishuri gutyo. Uhitamo kwikorera kano kazi ukora. Niko nahisemo nyine, nta kundi. Iri jambo usoreza? Hmm? Iri jambo usoreza? Nyiri ijambo njye nasoreza ni uko mwankorera ubuvugizi nyine, bakankorera ubuvugizi kuri ubwo buyobozi, bakaduha inzu, bakatwishyura n'ayo mashuri, tukabona uko twiga nk'abandi bana. Njye nta kindi nasoreza. Nimero ya telefone? 0789521512, ni izo ngizo mbarizwaho, wambona unshaka. Kwibutsa amazina. Nitwa Muhayimana Soni. Utuye ubu, aho utuye wasubiramo? Ntuye mu mudugudu w'Ubumwe, akagari ka Kicukiro, umurenge wa Kicukiro n'akarere ka Kicukiro. Ntuye muri Kicukiro muri mbese. Murakoze.